Rero mbifurize amahirwe n'imigisha ku Mana, kandi mugume mumeze neza, mutekane mwumve mumeze neza. Muri iki gihe rero turi mu gihe cyiza rwose cyo kuba umuntu yakimeza neza, agafata icyo ashaka, akarya icyo ashaka, akajya aho ashaka, ariko atansiyo kurengera, sibyo? Muri iyi minsi turi mu minsi myiza cyane, iminsi y'urukundo n'amahoro, iminsi yo gutanga impano ku bazifite, bafite abo baziha, ndetse n'iminsi yo kwicuza ku bafite ibyo bicuza. Dusabire rero buri umwe wese utabashije gukora ibyiza muri uyu mwaka, ndetse n'uwakoze ibyiza muri uyu mwaka, buri umwe wese yumva atuje kandi atekanye. Dushimire abayobozi babidufashijemo, inzego zitandukanye ntamenya ngo ni izihe, amatorero, kiliziya, imisigiti n'ibindi byose byagize uruhare muri iki gikorwa. Nanjye rero nkamenya n'ibi, ikintu nabifuriza, mbifurije amahirwe n'imigisha. Uyu mwaka turimo utubere amahirwe n'imigisha, Noheli twayijeje neza, nizere ko n'umwaka mushya tuzabiziza neza, mu mahoro n'urukundo, dusabane, turyoherwe mbese muri bwose bushoboka. Ibyo mbisabye mbikuye ku mutima, kandi nsabiye buri umwe wese nawe umugisha mu bushobozi buke afite, ubufite ubushobozi, utabufite wese Imana izamuha umugisha n'ubu n'iteka ryose. Amin.